Stéphano Mustari. Ujye namwamamariza. Wivuga ibyo bintu. Ndakwiyamye. Ujye umwamamariza. Gasuku. Eh. Na okay urakoze cyane. Ndabyumvise none. Ni kuvuga ngo kugeza amaginga yanga ntarabona ukuri. Arimo arashakisha ukuri. Ntugendere kuba wenda mwarakoranye ikiganiro ubundi. Ntabwo ntabwo ari kuvanga ikiganiro. Karasi kimwe twari dukoranye sina kabiri. Karani inshuti yanjye. Urumva? Twe kubera abantu kubabera cyane. Kondisiyo zambira guhereza mugiye gukora ikiganiro ni zihe? Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Uriya muhungu w'abanyarwanda Jesus uzo mpanga icyogire mu nkuba. Mwami w'abagore. Banyarwanda banyarwanda kazi nkuko mutubona nibereye hamwe n'umukobwa wanjye bamwita Jackie. Mwite Uwase, umwite mtoto wa pesa, mwenye pesa zake mjini. Yeah! Onjeruwe mwenye. Jackie, mimeza vitu sinyaru genji? Mize bonbon, mize neza, I'm very okay. That's yoshi. Ayayayay, mize neza kwenda shima rurembo. Wano nuku nusige usa shawuzi, kuzige usa na yanzo kwa mmariza. Biwani yanje, mnana, mchira wa anje, da mshimi, na kabisa kukari kuna ma fresh, mwino minsi, afashe neza pe. Isi kyo kuhostinga, kyo kuhostinga vivi ima? Da hostinga, da hostinga rgoz. Ya. Nika tochi kwa kundiriche. Namfuri tar gigitochi. Fra yo se irgu andir gigitochi. Kujizo gigitochi ni chiza chani. Zui gisome jona ka shushu. Tango na ya B1. Ayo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 
nani umuntu numuraza ngo avuge ngo cyangwa se ibintu ngo byemeze yuko sabyajya gababuza gukorera handi ibyo bintu rwo nti ukumubeshyera ago amubeshyera none se ari wowe umuntu yakubikije ibanga wayagiye forimina So okay, Jackie. Sinzi wenda bibazo mwamufitanye na Sabine biki byose. Ariko ikibazo cyo kubaza ni kimwe. Yenda gyana ikibazo na Sabine ngenda muzi. Nze pa. Umuntu bita Karara. Sibyo? Ibintu yagiye. Karara wenda muzi. Ibintu yagiye guhimba himba. Ntabwo yahimbye. Bacuka tunyumvaze. Ibintu yagiye guhimba himba. Wewe wabonye bira bintu ari byo? Nige cyageze bari byo. Nugendire kuba wenda mwarakoranye ikiganiro ejo bundi. Ntabwo ari ukuvanga ikiganiro, karasi kimwe twari dukoranye sina kabiri. Karara ni inshuti yanjye. Urumva? Twe kubera abantu, kubabera cyane. Kondisiyo za mbere guhereza mugiye gukora ikiganiro ni izihe? Ntazo. Njye nta mujya umakondisiyo. Umuntu wese uhava akagera nta mujya umereza ujya amakondisiyo. Ubosha ari kampani ndi gusinyamo konta. Kampani ni igira kondisiyo. Ako si urimo uranza nawe kondisiyo uri mu YouTube azi si ibyo ngibyo birakunda. None se ubona agamije iki ubundi? Indese bira bintu akunze gukora byo kugenda akora inkuru zuhirire zuruhererekane izo kuri Sabine ubundi agamije iki agamije kuganisha ku kuri eh na okay urakoze cyane ndabyumvise none eh ni ukuvuga ngo kugeza amaginga yanga ntarabona ukuri arimo arashakisha ukuri ariko arema ibinyoma azana ukuri nyine ibyo nkubwira ndabyumvise nibyo mvuga urakoze cyane ngiye ibintu mugenda byumvise sawa rero Banyarwanda kazi ngiye murabyumvira Jackie aherukana na Karara so Karara ngi ibintu byose akomeza kugenda akora arimo aragenda ashakisha ngo kuzagera ku kuri no kuvuga ngo arakora ibintu arakora mess zose zishoboka kugira ngo ngashakisha ukuri ngo kuwenda gute ibyo tubyihore ari kuganisha ku kuri uvuga uvuga nyine byo nabyumvise yewe ngo mara rwose none se Jackie kintu kimwe nshaka kwibariza ejo bundi ko nabonye nawe usohora ngo save the date kuko ugiye kurongorwa na Steve cyangwa kasu umugabo wanjye muzanye muri social media ngo Steve no mustari ugiye no mwamamariza wivuga ibyo bintu ndakwiyamye ugiye umwamamariza gasuku wivugira umugabo wanjye ndakwiyamye pe nari ibyo muziranye ho ubigumana umutima wanjye ngiye gukora umustari ucheka ibyo muziranye mujye mubimenyanamo ubiceceke bigume mu gikari nange ibyo tuziranyeho bigume mu gikari cyambere nuko ankunda nange mukunda kandi kindi n'abanyarwanda mwe ibi byo kwivanga mu ngo z'abandi kwivanga mu bitareba mu bire ko kubukwe burahari Jackie ego ejo bundi nyine hari akantu kagiye kuba keza katunguranye surprise ceceka ese mwamenyanye mute neza Sango duha kunkuru urugendo. Oya. Nkamu tubwira ukuntu byagenze ubundi kugira ngo mukundane. Na mpamvu ntabwo igihe kiragera cyo gusobanura. Ntabwo ndinjajwe rega ngewe. Oya, baretse gato mubaze ikindi kintu cy'amakuru nabashe gukuru. Hari umuntu wo muri showbiz ngo mwigize gukunda naho utaraza muri showbiz. Mu cyo mu fixing. Tugeze gukunda naho. Uwo muntu ni nde? Njuga. Sha, why did you get in Zoom? Eh? Come on, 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 Ndakundana nawe. Ndakundanye na njuga. Ukiri mu vixen. Yesu uri mu vixen naburetse. Nta kazi kanjye reka. Nta kazi kanjye nkora. Najya ngo ngose go hostinga gusa. Ndakora ibintu byose ndakora. Njyewe ndi mu vixen. Namamariza ama company. Ndi umu influencer. Nyine. Ndi umuhanzi. Jackie noneho ikiri kintu ngiye kukubaza. Ndi filime. Mbese gato nkubaza ikintu. Ndakibutsa. Mbabarira kandi mbwize ukuri ntumbeshye. Sibyo? Ukiza muri showbiz hari umwe mu bantu wenda wari warasariye n'umutima wawe wose ukumva nyine yo gutwara umutima wawe wenda wikarangira mutamenyanye cyangwa se wenda mutanagiye no muri ibyo ngibyo cyangwa se ndetse kubeshya umvugisha ukuri ndetse kubeshya ariko ni govinde
kuri kuyimana turatse kubeshya turiko no kwiyemera nigeze kumusabira ariko Jaffy ushobora kubona umuntu mutwikira indirimbo ninsanga indirimbo agiye gusohora ukaba ubivugisha ubu n'indirimbo yo barabizi ariko na barabizi gahira ngo ni izina ry'Imana kya Mungu nako ngenzi kubeshya nge Kalifani igeze kumukunda kujya twandikirana nabandi bashuti banje bandi gutyo ngenda nimenyana n'abantu benshi batandukanye ariko Kalifani namukundaga ndamukunda n'ishuti yanjye n'umuniga wanjye n'uwamakazi muhanzi nyine mu bandi amakazi sibyo ariko arabizi neza yuko namukundaga ariko mu byukuri mwaje muhura muri mwenyine oya twahuriraga mu kazi gusa kuri kw'Imana tukanasangira cyakoze njaga nantumira tugasangira n'ishuti ziwe umaze mugatahana oya wapi ibyo binabo ngeze mbikora Urangiye mbeshya ndaseka. Abantu barabizi ndi kubeshya ndaseka. Iyo mfite ikinyoma ndavugishwa cyangwa seka. Urangiye mbabwije ukuri nkababwira yuko hano muri social media. Shamani, ni danje nge nago sibye Kalifani wenyine mana n'undi nigeze nshuti nshidukira cyane. Ubumve ngo ndasaze. Ubu se byaje kugenda gute? Cyakoze umuntu numvaga cyakoze umuntu nubaha cyane na nakunda. Dumba namwubaha. Ntabwo yagusenyera Dumba. Ntabwo yansenyera kuko nabazi kuzubaka umuntu mwiza ntabwo ari tutunyatsi ndi kuvuga arakuze kandi anagira inama nziza ashobora no kugira inama abona uko ugiye kugorama uri inshuti yiwe akakugarura byihuse ya ni umuntu mwiza ndimo ndavuga nk'ubu wicaye ahantu ukajya kubona ko umuntu wasanze Dumba muri mwenyine ntago ashiduka waguye mu bishuko bishuko se hari ubu ngubu ndi umuntu wo gushuka koko ubusa buriya mara cyita ibishuko hari ibintu bisanzwe bikorera ubushake ibintu bisanzwe pe mangerageza kubigoragoza tutaza gusanga twavuze amakosa nta mpamvu by'amakosa tukivuga amakosa twebwe twari hari ngenda gakeye twari harinye Ako je kisha nari kukumbe sinkubeshye. Ha nari kukumbe. Nagiye kwangwanuza mbona nyine save the date yawe. Atabasore twatiri kumwe nabo harimo abagukunda cyane barasara baravuga ati Jackie rwose umuntu umudutwaye ibibazo. Kuki batankunze mbere? Ubankunza ruko babona meza neza. Ese uri yagushukishije iki? Nacukishije ubumuntu n'ubugwa neza yifitiye mu mutima we. Ibiceri? Sha. Nkorera amafaranga yanjye pe ndanyuzwe nyuzwe nayo ayo nkorera nyuzwe nayo sibyo rero hari ibintu twivugishwaga cyangwa abakobwa bivugisha ngo nago ngo njye nashaka umugabo ngo nago byagenda gutya buryo uvuga utarabona hari igihe ubona muri gift yabera guhaye harimo nk'iki mumenyana Rero wituma ni imeni ndapewa oya ariko ari ati oh kano gakoma nishere wakanguriye ano maherena nishere wayanguriye oya ku maherena wabaye bati ibyo ngibyo nibyanjye n'umugabo wanjye ntabwo ari ngombwa ni bati Jackish iherena ni nka 500 ego wabatiwe ihagaze nkangahe sinjya nambara amaherena ariko uyu munsi urabona nayambara ariko ngiye kuzana nyambara ariko ubu nabaye umugore nza niyitaho birenze uko byari bimeze sheri musigaye mubana se cyangwa araza agataha cyangwa ukajya ugataha murabana ni wa nguyu witwa ugomba guhita udushyiraho parireri mbese tuba tuvuga niki si by'akazi niba arabizi akazi ni akazi akunzana ibintu by'ubugwari nawe nta wundi muntu uraguhamagara akubwira ibindi bintu binini nta muraburiza nyine ari kuvuga nta muntu wabigerageza kubikora urumva abantu benshi ntabwo bari babizi agasa nk'uguhamagara atazi ko urarupfumbaswe aho ngubu rwose biramureba nawe muhibye akabisa nkubwira ati rero wayobye nkahita nanamubroka niyo gahunda cyane Aga bishimishe ndetse ko kubonera Jackie. Amakuru ni se wa. Ja amakuru yanjye ni meza cyane ibintu ni bombastic. Twafunguye na studio muri yitwa Kasoko Record. Ubwo turimo turafasha abana b'abahanzi. Turimo turafasha n'abana bashaka gukina amafilme kugira ngo urabizi waje turimo turanashootinga. Ndetse babwire ko tugiye no gushyira hanze filme nawe uzagaragaramo. Urumva? Yo babwire ibintu byinshi cyane kugira ngo abantu bajya babona ko tuba tuticaye n'ubundi nubwo batubona twiteretse kuri kabyindi aha za kabyindi nzizi gusa nyine twe turakora barabizi ko twikaraga
tuba dushakisha ubuzima tunabushakira abandi ubuzima bugakomeza. Jackie, yes, mu show business Rwanda bavuga ko ngamatika ari yacuruza, sibyo? Bagavuga ngo Jackie kumutumira wenda kuza mu kiganiro kugira ngo turebwe nuko tuvuga amatiko, tukavuga ku bantu, tukabandagaza, tukabaharabika, tukabasesengura. Wowe ku giti cyawe urabona ari nk'iki cyagakwiye gukorwa muri show business Rwanda kugira ngo nibura abantu bajye babona views, babona ayo mafaranga ariko batarinze kwanikana hanze? Ahubwo ikintu baba gukosora ibyo kwinjira umuntu ugakabya ukajya muri privacy y'umuntu ibyo nabikureho, ibintu byo kwinjira mu miryango y'umuntu ukazana n'akari murori ibyo binabikureho, mujye mugundagurana kwanyu wababiri ibyanyu muziranye nyine ibingibi biri imihanda umuntu wese azi ari byo mugundaguraniramo, ariko se urajya kuzana ibintu biri privacy ngaho umuntu ashobora kuba wenda yaravuze nk'ubuzima bwe akabivuga mu ncamake nabivuga byose ukabura atangiye wigize nyirandabizi utangiye kurengera babi nagabari sawa nyine babice n'abayobozi batwumve babintu rwose babice. Showbiz yo izakomeza ikore ikomeze inakora akazi kayo, ariko nanone ibyo kuvuga ukanavuga n'akari murori si sawa. Ariko nanone bitavuze ngo umuntu arakwataka ure kumurasa wamurasaga kuko yakwataka. Ejo ucecetse bya biki? Ucecetse? Ucecetse njyewe? Kandi umunwa ntunze abona aceceka? Nanya aceceka? Habi pe nzaceka nawe. None Jackie, ko bikunze kugaragara ko wenda rimwe na rimwe muri uku guhangana cyangwa se guharabikana intera hamwe n'ibigarasha bita biprofitiramo bigatangira kwifashisha amazina yacu, bivuga ko wenda gutya na gutya Jackie turavugana, reba nka urarugero rwa bw'umuvandimwe yago bashatse guhita bamwifashisha ndetse nawe bashaka kwifashisha imwizina ryawe, bavuga ko ngo noneho igihe kirageze ibyo bajya bavuga ngira ngo urabizi. Wowe ku giti cyawe ntabwo ubona ko harimo ikibazo niba dushobora kuba wenda twakora ibintu bituma izo ntera hamwe n'ibigarasha bishaka gufatiraho ngo bibone uruvugiro? Ibintu nyine leta ibirebe bigenzura uko bimeze, ntabwo byongeye mbizi ibyo bigarasha byanyu n'ibitera hamwe. Ubundi Jackie, ko nzi ko nawe ujya ugera mu buvanganzo nta kuntu wabakorera mu nganzo ko n'ubundi banashatse kukwifashisha izina ryawe, abitwa ba Muhoza Benoit, abitwa ba Jean Paul Ntagara, abitwa ba Serge Ndayizeye, nta kuntu wakongera ukabasobekara? Abantu ubundi babashyinguye wabagenera ubutumwa ariko shaba bareba barwana n'imitima yabo ngiye bandeke ntabwo mbazi sibyo ndabiyame simbazi pe murebane n'ibibareba mureba nuteze no kubamenya bo gahamba sibaragatsingwa no witeka baragakubitwa n'inkuba to ndabiyame ntabwo bari pe. Ako Jackie, wowe nkiyo wumvise umuntu avuga ngo uri kumva yifashishije izina ryawe n'urugero ngo disi ngo kano kana ngo buriya ngo leta igiye kuzahita ikica ngo kubera ngo ukavuze ibintu kuri wowe ntabwo uhita ubona ko bano bantu bataye umutwe ari ibintu by'ibicucu biraho bataye amatoronovisi babaye nk'ibintuza umutwe wabo urimo amazi bagumana ibibazo byabo mwana bagumana ibibazo byabo biri serengeyo ndabiyama ariko muri ino minsi kamukorogo uri kugakurahera ko mu gihugu katabasha kwinjira se mukorogo ni ibiki nuno ariko se muzajya mubona umuntu ari gusa neza umuntu ari kurya amafaranga ye umuntu ari gukorera amafaranga ye yimere nizo ifite umutuzo wiwe namara gucya mujure nasa nabi ngo yenda kwicwa n'inzara ako se muzanyurwa n'ikirubanda. Jackie, jyewe mfite ikibazo cy'amatsiko. Abana b'abakobwa rimwe na rimwe basanzwe banywa ubuhenikeni cyangwa se basanzwe banywa uba musteri, iyo tubatumiye nk'ahantu mu kabari ngwino muciringe cyangwa se mu gapura ngwino duciringe, kuki bahita bahindura ibyo basanzwe banywa? Vugira hejuru mu ijwi ryo hejuru nsubize icyo kibazo, kandi nawe ushobora kuba uri umwe muri abo ngabo. Jackie, tujya dusangira njya nkubona uretse gato nkubwire nkubona unywa mitsingi rimwe na rimwe nkakubona unywa yego nkakubona n'ikindi gihe urimo uranywa bwa egzo n'ibiki byose, kuki yari aho bashobora kuguhamagara ukagerayo ugatangira ngo mbake champagne nyine ubwo ngubwo nyine baba bamaje kubarunguruka muri iyo mifuka yanyu abarya nyine. Ni ukuvuga ngo rero iyo umuntu ayiguze aba agaragaye nk'idage se nkamubwire niba umukobwa mwaramenyanye afite ibintu akunda ubizi neza ko ari ibyo anywa asanzwe anywa ari byo umugurira ahenda yisimbukuruza uwo mufuka nuwo
umufuka nagaruka umufranga yavuniki nawe menye ubwenge nye niyo umukobwa asanzwe anwa mitsingi akajya kujya kuri za Hennessy ukuye cyo byemera akazijya ubwo ati muzo mitsingi nizo asanzwe ese ingeso y'abakobwa none ndikubatumira umuntu akagutumira ngo ngire muciringe ukaza wikoreye ikigenzi cyawe iyo tuzahica dute Nimuvise ko abahungu bose babyanga? Sima numva se ngo bahanahana iby'amarinyo ubwo nyine ndikuba wumvise ko abahungu bose babyaga ibyo bintu. Ibyo bintu nyine barabyaga ko umuhungu washaka gufatiraho kandi umukobwa na watabishaka. Ari mpavazana undi mukobwa mugenzi we. Kugira ngo nyine basangire kandi nanone biba ari bibi cyane. Kubona umuntu wenda gutumya akubwira ati nge nyine ko duhura nyine akine ko muhanga wewe ubabaye. Ariko surazana ngo gatatu wiki. Rugo yigeza muhamaga. Suko. Sasa rero nyende uwo mutipe nazajya nita nihagurukira nkigendera bagasigara barwana nibazo bya. Ese cyage kwanze ko waga mu nzu y'icyumba na Sara wowe na Sheri muno muramu nzu y'icyumba na Sara cyangwa mwarimutse. Aso ngiye mura nda hantu hamwe nago nimuka. Nyiri uwo mu nzu y'ibyo babinga. Nago bikureba. Oya ndi gushaka nyine kumenya ngo wowe na Sheri hantu muba umeze bite eh usubira umusiri ufite company wamo marizo ufite amafaranga ase mu uyu mukingara naho bikureba ubuzima bwanje n'ubwanje bubwinjiramo privacy nuko nawe wawe tutahazi nawe nanjye rero ndafiyama mukecuru arabizi ko washatse ushashura mubaza iki muzo nkamwe oya ntabwo ndi bunginjiremo ndi kugira ngo ubwire mukecuru nasa ara mande Jango nawe nawe bona nkuko nkuko nazo tubibona. Mani wanditse. Ndamukunda arabizi kandi nawe arabizi nyine. Ibyabazi ababizi yakwiyamye ibyanjye n'umukecuru bireke nibanga ryanjye nawe ntabwo bikureba. Jaki bazamukwa ngahe? Nawe bazamukwa yose ntabwo bikureba namufuka wawe urimo. Oya kandi ushaka natwe kuzatwerera. Uzatwerera nyine nawe ushyira amayawe. Nyine bazagukwa ngahe Jaki? Ndakwiyamye ma. Umva se ejo bundi giye kurongorwa nako cyangwa se ugiye guhitamo nyine uwo mukundana wabanje usezera abandi bantu bose warabeshyaga basezeramo ibice se nge nigeze mbeshya ashaka ki wabeshya abantu benshi urukundo we mbavuge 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 ayiwe urabizi ko mbizi abantu benshi oya abantu benshi bagiye beshya urukundo bavuga nyine kandi bo muri showbiz utabavuga yabyehorera muri showbiz hazanje turazanyiza muri showbiz ubundi mwagiye mu mamaho muzanye mu muri imere neza ari kwirwanaho yifite ubuzima bwiwe kandi yo umuntu akize muraza ngaho ni mutondeke mutondeke umuntu akize muraza umuraje muvuga mutangira muvuga ati sinari Sheri wawe se Sheri gashirira amenyo to yakoruka kwipimisha ryari ubuzima bwanjye uko buhagaze ushinzwe kubumva oya nayo ntabwo nshaka kumenya uko uhagaze wiruka kwipimisha ryari ntabwo bikureba byose ntabwo bikureba na kimwe kikureba ngira ngira ngo abantu iyo ugiye gushaka na cyangwa se bakemera kubana umwe apima undi cyangwa se bakipimisha umwe apima undi cyangwa bose baragenda bakareba nyine wiruka ryari ntabwo bikureba ibyanjye n'umugabo wanjye wibyinjiramo amakuru ku byanjye ku buzima bwanjye wibyinjiramo amakuru ari ku mihanda wanjye wibyinjiramo amakuru ari ku mihanda aravuga ngo jaka ashobora kuba atwita iyo mpamvu yahisemo kwibana n'umugabo ntabwo ntwite wemenye igihe ariko uzatwite ndabizi ko mba mbizi nge nzatwita mbishaka nagira ngo wowe rwose byaratunganye njya jake umugabo ntabwo akubuza gukora ibiganiro Semani wacu zibye nari mu ndakubaza ibisanzwe mwana nese urabiyobewe uyobewe uko umugabo wanjye ari ndakorwaho ndakwiyamye umwita gute my husband Tire muri telefone tire muri telefone iwe wamba bari nkamuvugishaho ndabyanze umuntu utumwe wapi nibibaho si tuziranye se my husband wote ndewe munsi nziza uri kubona iki second husband my husband second husband ziwa sha umva kurura hafi wazi gato kurura hafi wazi gato wazi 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 Pense we hey mwere agarano bityo nako yagaraga reba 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 kurura neza uri kubibona kurura neza kurura neza kumva kurura neza imanuri wasi kuku
kugura neza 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 Jaka isagira uga ngo mugaba ataza kumukubitara Nyine zina kweli. Zina kweli kweli. Reka nkwereke umuntu uhamagara. Duhamagare Benovi. Uhamagaza telefone ya. Abugabo wanjye bamuzana muri no mikino mureke. Reka nongere rero mbaherese itangazo. Nawe ndiguhe. Yego. Nawe ndiguhe. Itangazo. Nawe uri nyirabayazana wa byose. Banza unyumve. Itangazo. Jacky muzamukora ibyo mushaka. Jacky ku isi yikaraga niko yikaraga nawe umugabo wanjye umushyira ku ruhande umunsi wa musanganye umunsi wa musanganye se nawe kandi gakoga baganira aside tubwire uko bizagenda aside hari gisagute kumugabo wanjye mese na kumugabo wanjye nuko ndica ngiye ndarimbura umugabo wanjye namukira mbwira nk'ibintu bitatu nibura wakorera umugabo wawe byiza giyo muri mu rugo ndakwiyamye oya ndikubwira umugabo nyine muzashakana icyambere ku bantu rusange ku mugabo muzashakana oya nyine ku mugabo muzashakana sindimo ndavuga sindi kuvuga uwo muri kubana ndivuga uwo muzashakana turi kubana kandi rero tuzashakana ushaka kuri kunshakira uwundi oh okay gusenye ni wowe okay nabyumvise nagiraga ngo uyu muntu wo kubana nawe none wari uwo muzashakana ndakubwiye ngo eh mu mugabo wanjye ni my husband Nani kibihindura? Yego. Please, full stop. Akora iki? Ntabwo bikureba. Aho usha umugabo aho mugize ubwiru. Ntabwo bikureba nge nago ndi njajwa. Sindi njajwa. Kandi kindi gasuka. Haha, ugiye uvuga telefone aho umugabo ayikoraho? Tayikoraho. Ifunguye nyine. Cyane. Ayikoraho. Akanayitaba ntaribe. Singe ndikanga ikindi cyeke iki. Ntacyo bintwaye. Kandi tubanye neza arankunda ndamukunda. Mwaguze matera nini ko arya mugakunda we. Man, ndakwiyamye wantuza watoshwa. Nyine, urumva uryamaga kuri Queen Bed, ukiri singo nyine. Mwaje kugura nini? Iri gitano. Nahoze ndyama kuri matora nini zari ndapfa ariyo ndyama. Hasi cyangwa gitano. Ese harya hasi ni he? Hasante. Ufite igitanda cya danje? Eh, man, ndakwiyamye. Eh, please. Sikuri uri muri injira umuntu watandukira wagira ngo wagira ngo ndi kugira ngo tuganire n'abantu bamenye ngo umusarikazi wabo bakunda ganire neza. Aho bigeze. Eh, ndakwiyamye. Ubuzima bwanjye bureke. Ganira ibindi. Ninde uteka mu rugo? Ni wowe cyane umugabo. Ndateka. Nuko izo ntarabasha gutekesha. Ndateka. Izo ntara zigabanyije ahubwo. Ntatari ngufi. Ntuzigara nka zazindi. Oya. Ndateka. Ukunda kumutekera gaki? Ntabwo bikureba mpande. Mpababarira. Umugabo wajya mu byo. Kutuba turaganira. Tuvuge iby'imihanda biri kubera imihanda. Oya. Yes, sinshaka kujya mvuga amatiku we. Oya, tuvuge ko biri kubera imihanda. Cyangwa umbaze njyewe njyenyine umugabo wajya. Urugero ibi kuvugira ku muhanda se ni ibiki kandi wo kabyara. Kandi ubizi. Hari ukurusha kumenya amakuru. Cyabyihorere Jacky nahuye n'ikibazo wo kabyara we. Arakana k'agashuti kawe bita ngo tayikuni. Kashatse kumenyera muri no minsi wo kabyara. Ari cyanjye nge. Hano wanze. Wayora muze ku muzi. Aho wenzi? Nkuri ku Imana. Reka. Sabana mama muri kumbwira nge nabonze. Ntago biba byoroshye wa mwana we. Nabonze pe. Kireye kinyarugenge wakibonye uzwe imvura igiye guhita igwa. Kayigwire nyine se igihe cyayo se cyageze. Ako baba barongera usuze n'abantu bo kuri gasuka media kugira ngo tunasoze. Urabizi ko twibwana byo dutinda kwaje, eh? Ngo Jacky. Mm. Umurandikira husband. Mugira ko turi kumwe. Mugira mpamagare basi. Kwiyamye. Murakoze cyane abanyarwanda nizere ko mumeze neza. Jacky wanyu nk'ibisanzwe bashishikariza kwitabira B1 Gin. Niba ukeneye kugarura akanyabugabo n'abagore bagira uduhane duto duto batugabanye bagane kuri B1 bajye bahora bamwenyura bameze neza. Zana akanyamuneza. Mungane kabisa mbahe B1. Yeah. Kandi mukomeze mugubwe neza ndabakunda abanyarwanda muri rusange abafana banje muri rusange abayobozi muri rusange ndabashimira ndanabakunda n'abari hanze y'igihugu n'abari mu Rwanda mindani ndabasabira umugisha ndabakunda cyane mukomeze mugubwe neza n'abanyanga muzapfa bishire Yes, nyina ngo muramwiyumviye umwana umunyarwanda kazi bita Jacky
ati rwose ibintu ni bombastic ibintu bimeze neza cyane iwe ndetse Jackie impamvu zo twamuteretse kuri kabyindi no kugira ngo tumenye koko niba ibyo gushaka ari byo arabitwemereye ati nibyo koko ndetse anatubwira ko very soon habagiye kumukora ga surprise nimba ariyo kumwambika impeta niba ari ntago tubize ndetse anatubwira ko umugabo barimo barabana ubu ngubu Imana nibishaka bazanashakana. Je ne dirais tout ce kutubwira ndetse ngira ngo mwabyumvise utuntu twinshi twagiye tumubazaho papa interahamwe n'ibigarasha nabyo ntigeza byorohera yakubise atababarira abwa ati mugende mwo gahamba ntago eh mumuvane mu matiku yanyu mwabicucu muve mu byo murimo muze twubaka urwanda rwacu mureke kujya kubeshya beshya hiryiriye kugira ngo mubone amaronko mubone imibereho cucu gusa ngayo nguko rero iyi ni kasuku media tv ni wa mungu abanyarwanda jesu kusaba mpanga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa murore